hari ukuntu ubana n'umugabo akakukorera nabi cyangwa ukabana n'umugore cyangwa ukabana n'abana bawe bakageza ahantu utangira kubita amazina umugabo yakomanga ukavuga utumva waba umusinzi araje urumva iryo jambo umwise no kugira ngo azavemo muri ubwo businzi birasaba ko wowe uzongeruka mubuhora birasaba wowe wa mama wamwise iryo zina kuzongeruka mwitire indi zina n'ukuvuga ngo uyu munsi ndakwinginze ugende urebe ibintu wagiye wita izina mu rugo rwawe ugende urebe abantu uko wagiye ubita urebe amazina wese umugore wa dore cya gicucu ngo nuwanyina hajya iyo umwana ari nyina ntabwo babivuga ko umwana yakoze neza babivuga iyo hari icyana ni umwana n'uvuga ngo umwana iyo yaje atafite ubwenge aba yabaye uwanyinatirwa n'ubundi nyina yonganae giziko sat mfanuwañin so bivuga ngo hari izina uba warisenye nubwo utararisohora mu kanwa kawe iryo zina kandi hari ahantu ryafunze mama we biragusaba rero wowe wa mugabo we urimo gukinisha amagambo yo guhindura amazina y'umugore wawe bizagusaba ikiguzi kinini kuzahindura amazina y'uwo mugore ukamwita izina rikwiriye nk'icyo ushaka ku rugo ruba nawe wa mugore we we abagore benshi cyane bo bakunda no kubikinisha mvango cyangwa ikigo gishyirangira kiramuhamagara ati ndebere uyu muswa ngo uramuhamagare buri kwereka abandi ati dore wamuswa ndabizi ubu aba mama abamama benshi hari amazina bagiye bita abagabo babo ariko reka mbasaba ikintu kimwe nkuko wamwise iryo zina kandi akaba ariho harabamo ibintu wamwise niba waramwise umusinzi atumva wamuhehe salaje iryo zina rimwomyeho niyo yaba atabishaka azabikora niyo yashaka kubivamo ntabwo bizamukundira kuko hari ahantu wamuboheye umwita izina ribi uyu munsi ndakwinginze ngo ese wahindura iyo warangaje uriho urakoresha sharamu sharamu ntabwo kubasuhuza abasuhuje kuri uyu munsi mbifuriza ikaze mu kiganiro cyacu cya bumbura igitabo cy'urugo rwawe ndagushimiye na none ntabwo nzibagirwa kubashimira umuhate mugira wo kuwukurikira wo gusangiza ijambo ry'imana abandi kuko hari abo bigirira akamaro kukohereza iyi linki numugisha kuri wowe ubikora umugisha no kuwukurikira rero witeka umugisha ubikora buri munsi uyu munsi rero insanganyamatsiko yacu iravuga ngo uwiteka arahindura izina ry'urwo rwawe uyu munsi uwiteka arahindura izina urugo rwawe uyu munsi uwiteka arahindurira izina urwo rwawe ntabwo rukomeza kwitwa ko witwaga uyu munsi hari amateka ari buhinduke mu rugo rwawe uyu munsi hari izina rishya riri mu rugo rwawe hari izina rishya ribwitwa abana bawe hari amazina menshi tuba twariswe bitewe nibyo twahuye nabyo bitewe naho dukomoka ariko uyu munsi hari izina rishya rije guhindura amateka yawe uwiteka aduhumugisha reka rero dutangize inyigisho zacu n'isengesho tubwira mukawera kugira ngo aze adushoboze adufashe ari uwigisha ari n'uwumva kugira ngo twese duhabwe umugisha w'itekamana yacu turagushimiye tuguhaye icubahiro tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kongera kumva ijambo ryawe tugushimiye uw'itekamana ikomeye ko wa banki ukaturinda icyumweru cyose ni ukuri ni ubuntu butangaje n'ubuntu tutakwirengagiza ibitangaza byaba ariko byasanga turi bazima rero uyu munsi uko turi bazima turagushimiye gushimiye ko ugiye gukurikira gushimiye irangi ugiye gukoresha nk'uka wera kugira ngo umanuke imbaraga z'umwuka wera zibe mu ijambo ijambo ryawe yawe rigere kure rihindure ubwoko bwawe uyu munsi ingo zongere kugira izina rishya uyu munsi ugira ikintu gisha wongera kubaka mu ngo zacu ugira ikintu gisha wongera kubaka mu gihugu wongere kubaka mwami isi iyo uhindurire izina isi yiswe turagushima rero icyubahiro kiba icyawe mu izina rya Yesu esu amenihareruye turatangira tureba ijambo riri mu kubara cumi na gatatu ku cumi na gatatu turahira ku murongo wa makumyabiri na karindwi dusome mu izina rya esu haravuga ngo batekerereza Mose bati twageze mu gihugu wadutumyemo mo ni ukuri koko nicy'amata n'ubuki ngizi imbuto zacyo ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko kandi imidugudu yaho yabo igoteshejwe inkike z'amabuye kandi ni minini cyane kandi twabonyeyo abanaki abamereke batuye mu gihugu cy'inegebu abahetsi n'abayebusi n'abamori batuye mu misozi abanyakanani batuye mu nyanja no mu bibaya bya erodani karebu ahoreza abantu imbere ya ati tuzamuke nonaha tuhahindure kuko tubasha rwose kuhatsinda maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko babarira abisaheli inkuru y'incamugongo y'igihugu batase bati igihugu twanyuzemo tugitata igihugu cy'umwiryane kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare kandi twabonye abantu barebare banini abanaki bakomotse mu bantu barebare banini twibonaga tubamezeho nk'inzige nabo bakabona tumeze nk'abo nkazo amen reka dutinde cyane hano kuri mirongo itatu na gatatu ngo kandi twabonyemo abantu barebare banini abanaki bakomotse mu bantu barebare banini twibonaga tubamezeho nk'inzige nabo bakabona tumeze nk'azo hano turabona bari bagiye gutata iki gihugu barababaza se mwasanze igihugu mwagiye gutata kimeze gite bavuga ngo twahasanze abagabo barebare baturushe imbaraga ngo twabonaga tumeze nk'inzige imbere yabo nabo baza kutubona nk'inzige ni ukuvuga ngo icyo watuye mu kanwa kawe icyo uvuza n'akanwa kawe nabo bamaze bahise babona ko abo bantu uko bibona nabo niko babareba ni ukuvuga ngo bagaragaye nk'inzige imbere yabo uyu munsi ndashaka kubwira ngo akanwa kawe karimo ubuzima karimo n'urupfu rero wirinde amagambo uvuga kuko niyo aguha ubuzima cyangwa niyo akwica reka dukomeze twihuze kugira ngo turebe uko byagenze tukiri mu kubara nyine kuri cumi na kane ku murongo wa gatandatu haravuga ngo yosuwa mwene nuni na n'akarebo mwene yefuni bari mu mubare w'abatase icyo gihugu bashishimira imyenda yabo babwira iteraniro y'abisaheli ryose bati igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane niba uwiteka atwishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki icyo akora ni mugomera uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira kandi uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye haleluya hano joshua yahinduye joshua na karebo bajyanye n'aangaba twabonye bwa mbere basanze ngo bameze nk'inzige imbere yabo bantu ariko hano karebo na yosuwa bo bazanye mesaje itandukanye n'iy'aba ngaba niukuvuga ngo bose bagiye gutata ariko ibyamaso akwereka biba bikiri mu rundi rwego ariko biza kuba bizima biza gufatika biciye mu kanwa kawe ni ukuvuga ngo bose babonye nk'ibyo babonye ba yose na karerebu babonye abo bagabo uko bareshya babonye imbaraga zabo babonye ko ari bareba koko ariko hano umva ukuntu bo bahise bahindura ururimi ururimi rwabo guhahise ruzana ayandi magambo yose uba mwene n'uri na karerebu umwe efune bari mu mubare w'abatasi bajyanye nabo icyo gihugu bashishimura imyenda yabo ni ukuvuga ngo baravuga ati ibintu muvuze ntabwo bibaho ibintu mukoze ntabwo bibaho bababwira babwira iterane ibyo bishyize aho ari bati igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane hareruye icya mbere icyo gihugu babonye bose basanze ari cyiza cyane hareruye niba uwiteka atwishimira hari impamvu icyo gihugu uwiteka azakikugabiza ni ukuvuga ngo uwiteka niba kwishimiye mu rugo rwawe nta kabuza urugo rwawe ruzaba rwiza azakugwanirira azaba mu ruhande rwawe hareruye ngo uwiteka atwishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki uwiteka azakitujyanamo kandi azakiduha hariluya icyo akora ntimugomere uwiteka ariho arababwira hari pransipe arababwira amabwiriza yo kugira ngo bazafate icyo gihugu mwirinde muri iki gihe tugiye ku ntambara tugiye ku rugamba mwirinde mwe kugomera uwiteka wirinde nawe mu rugo rwawe ntagire ikibabaza uwiteka ukora kugira ngo uwiteka abone aho ahera agutabara haliluja bagenda muri icyo gihugu bagezeyo ni ukuvuga ngo iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye maze ubwiza bw'uwiteka buboneka bisa bose buri mu ihema ry'ibonaniro haliluja hano joshua na karebo baravuze ngo twabarya nk'imitsima aba bantu mwabonye ari banini cyane aba bantu mwabonye bafite ibigango aba icyo kibazo ubonye imbere yawe ni ukuvuga ngo joshua na karebo bo barebesheje ayandi maso yo kwizera baravuga ngo niba imana iri mu ruhande rwacyo mu bintu byose ukora ujye wibaza ujye umeka ingasho ngo ese imana iri mu ruhande rwanjye ese imana turi kumwe ubwo ngiye kuri uru rugamba imana turi kumwe ubwo ngiye gusenga ese ndakwiriye imbere y'imana ku buryo yanyumva ni ukuvuga ngo uzajye wiyaranja ku buryo uba ukwiriye imbere y'imana kugira ngo imana ikubere umutabazi kugira ngo imana ibe mu ruhande rwawe hano yaravuze ngo turabarya nk'imitsima hareruruya ibaza abo bantu ukuntu banganaga ariko ibaza iyo suwa na karibu baravuze ngo twabajya nk'imitsima kandi abambere bo batanze raporo ngo batwice kuko batubonaga nk'inziga n'ubuvuga ngo inziga ni ubukoko bugendera hasi ngira ngo cyangwa buguruka ko ushobora gufata ukagatsindagira ukakicara n'ukugura rero niko bibonaka ariko yose wahita ahindura mesaje ahita avuguruza ayo magambo avuzwe avuga ati ntabwo bishoboka tuzabarya nk'imitsima niba uwiteka twishimiye wibuke ngo uwiteka nakwishimira aza mu ruhande rwawe nta kintu na kimwe kizagukoma reka dusome twihuse muri ieremia yeremiya umurongo wa mbere ieremia igice cya mbere remeye rimwe igice cya mbere kuva ku murongo wa cyenda haravuga ngo uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa maze uwiteka arambwira ati shize amagambo yanjye mu kanwa kawe dore ngo ushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya kurimbura no kubika kubaka no gutegeka no gutera imbuto ibyerekwa byerekane ibihano imana igiye kubahanisha amen hareruruya hano witeka yabwiye ngo ntukojeje ukuboko kwanjye ku munwa hari icyo nshize mu kanwa kawe hari amagambo ugomba kuzajya watura mu kanwa kawe hari amagambo ugomba kuzajya uvuga mu kanwa kawe ni ukuvuga ngo mu kanwa kawe harimo amagambo yica harimo n'amagambo y'ubugingo biterwa n'ijambo usohoye niba usohoye ijambo ryica rizasohora icyo wari utumye niba usohoye ijambo rikiza naryo rizasohora icyo wari utumye ni ukuvuga ngo tugomba kwitondera cyane amagambo tuvuga amagambo twatura hari amagambo tuvuga ku bana bacu hari amagambo tuvuga ku bagabo bacu hari amagambo tuvuga ku ngo zacu ibyo byose tugomba kubyitondera kugira ngo tutagira icyago dukurura mu rugo rwacu kubera amagambo tuba twakoresheje hari amagambo twagiye twita abana bacu hari ibyo twagiye tuvuga byagiye bigira ingaruka ku ngo zacu ariko hano hano uwite yabwiye Yeremiya ngo nzaguha dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya ngo amahaye kurandura no gusenya kurimbura no kubika kubaka no gutera imbuto

gusa ari kujugunyira nicyo wubaka uwiteka adufashe cyane uyu munsi twumve aya magambo uwiteka ashaka kutubwira tujye muri samuweri wa mbere hareruruya samuweri wa mbere makumyabiri na gatanu umurongo wa gatatu aravuga ngo uwo mugabo yitwaga na bare n'umugore we yitwaga Abigayeli uwo mugore yari umunyabwenge kandi uburanga ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ibibi yari uwo mu muryango wa karebo reka dusome n'ino jambo ugenda ureba ko buri muntu wese hari amazina bagiye bamwita ni ukuvuga ngo uyu mugore umugabo yitwaga na bari n'umugore we yitwaga bigayeli ariko wumva ibintu bagiye barenzaho uwo mugore yari umunyabwenge ejo hariho izina bamwise hari ukuntu bamureba ngo yari umunyabwenge hareruruya kandi yari afite uburanga ni ukuvuga ngo yari afite uburanga mu bigaragara hari ibintu bagenda bamwita ariko umugabo wumve bageze ku mugabo ngo ariko umugabo we yari umunyamwaka wumve izina bamwise w'inkozi y’ibibi ni ukuvuga ngo hari izina bamwise hari izina bamubatije yabishaka atabishaka iryo zina rizamugiraho ingaruka yabyemera atabyemera yabyitaho atabyitaho iryo zina rizamugiriraho ingaruka hareruya reka twihute nanone muri vincent tukire aho ngaho tunyarukire kuri cumi na kane umwe mu bagaragu bana bari abwira Abigayeli mukana bari ati ''umva dawidi yatumye intumwa ziva mu butayu kuramutsa databuja ababonye arabakankamira'' kandi abo bagabo batugirira neza cyane ntibadukoza isoni ntitwagira icyo tuzimiza igihe cyose twabaniye nabo tukiri mu rugishiro batubereye inkike ku manywa na nijoro igihe cyose twabaniye nabo turagiye intama hareruya nuko none ubimenye utekereze icyo uri bukore kuko bamara kugirira nabi databuja n'urugo rwe rwose erega umuntu w'ikigo wumve bongeye kumwita ikigo rye hano hef urega umuntu w'ikigo nk'uwo ntawagira icyo avugana nawe nuko abigayire agira hagira vuba yenda amarobe y'imitsima n'amagana abiri n'imvumba ebyiri za vino n'inyama z'intama eshanu zihiye z'ingero eshanu z'ingano zikaranze n'amaseri ijana y’inzabibu zumye n'imibumbe n’imibumbe magana abiri y'imbuto z'umutini abiheresha indogobe abwira abagaragu be ati ni munge imbere mugende ndaza mbakurikiye ariko ntiyabibwira umugabo we na bare ntuvuga ngo yagiye atabivuze ni uko akiri ku ndogo be amanuka mu muhora w'umusozi dawidi n'abantu be bamanuka bateganye ahura nabo hareruruya dusimbuke tujye kuri makumyabiri na gatatu nuko abigayeli abonye dawidi ahuta ava ku ndogobe yikubita hasi imbere ye yubamye amugwa ku birenge aravuga ati nyagasane icyo cyaha aba ari igihe gihereraho ndakwinginze ukundire umuja wawe ngire icyo nkubwira wumve amagambo y'umuja wawe ndakwinginze nyagasane we kwita kuri icyo we kwita kuri icyo kigo ryi na bari mva n'umugore we arabihamije uko yitwa niko ari izina ni ryo muntu na bari ni ryo zina rye kandi ubupfu nibwo kamere nibwo kamere ye ariko yeweho umuja wawe si ndakabona abagaragu bawe watumye nyagasani nyagasane hano turabona abajaba bo kwa na bari no kwa abigayeri baje kubabwira ko dawidi yarakaye ko na bari yanze kubakira noneho kandi dawidi yahize kubica noneho umugore agenda agiye gutabariza umugabo agenda agiye kubwira umwami ati ndakwinginze ibintu byose umugabo wanjye yakoze ubimbareho niba ari n'ikibi yakoze ndakwinga inzu agenda mbese agenda atwaye impamba zo kugira ngo ature nk'ituro ryo kugira ngo asabire imbabazi umugabo we ariko dore ikintu kimwe nagayeho abigayeri abigayeri ni umugore w'intwari ni umugore yari ahagurutse koko kugwanira urugo rwe kugira ngo rudahura n'ikibazo ariko hari ikintu kimwe namugayeho ni ukuntu yise umugabo we ni ukuvuga ngo hari ukuntu ubana n'umugabo akakukorera nabi cyangwa ukabana n'umugore cyangwa ukabana n'abana bawe bakageza ahantu utangira kubita amazina umugabo yakomanga ukavuga utumva wa musinzi araje urumva iryo jambo umwise no kugira ngo azavemo muri ubwo businzi birasaba ko wowe uzongeruka mubuhora birasaba wowe wa mama wamwise iryo zina kuzongeruka mwitire indi zina n'ukuvuga ngo uyu munsi ndakwinginze ugende urebe ibintu wagiye wita izina mu rugo rwawe ugende urebe abantu uko wagiye ubita urebe amazina wese umugore wa dore cya gicucu ngo nuwanyina hajya iyo umwana ari nyina ntabwo babivuga ko umwana yakoze neza babivuga iyo hari icyana ni umwana n'uvuga ngo umwana iyo yaje atafite ubwenge aba yabaye uwanyinatirwa n'ubundi nyina yo nganae gisiko sati mfa nuwañin so bivuga ngo hari izina uba warisenye na nubwo utararisohora mu kanwa kawe iryo zina kandi hari ahantu ryafunze mama we biragusaba rero wowe wa mugabo we urimo gukinisha amagambo yo guhindura amazina y'umugore wawe bizagusaba ikiguzi kinini kuzahindura amazina y'uwo mugore ukamwita izina rikwiriye nk'icyo ushaka ku rugo ruba nawe wa mugore we we abagore benshi cyane bo bakunda no kubikinisha mvango cyangwa ikigo gishyirangira kiramuhamagara ati ndebere uyu muswa ngo uramuhamagare buri kwereka abandi ati dore wamuswa ndabizi ubu ubu aba mama abamama benshi hari amazina bagiye bita abagabo babo ariko reka mbasaba ikintu kimwe nk'uko wamwise iryo zina kandi akaba ariho harabamo ibintu wamwise niba waramwise umusinzi atumva wamuhehe salaje iryo zina rimwomyeho niyo yaba atabishaka azabikora niyo yashaka kubivamo ntabwo bizamukundira kuko hari ahantu wamuboheye umwita izina ribi uyu munsi ndakwinginze ngo ese wahindura iyo warangaje uriho urakoresha ubwo rurimi rwawe waruhindura noneho ugatangira kurema ibyiza ku rugo rwawe ugo rurimi rwawe waruhindura ugatangira kuvuga amagambo meza ku bana bawe hari igihe umwana aza akazana amanota kavuga ati umva n'ubundi uri kigo rye iryo zine umwisi umva <laughs> azaba ikigoryi amashuri amunaniye kuyarangiza nagira imana yarangiza ku manota mabi najya mu rugo aba ikigo ryi umugabo uzajya avuga ati ko noneho narongere ikigo cyangwa umugore ajya avuga ati ikigo ryi noneho bashingiye gitewe ubwo kumbe ni nyina yamwise yaziritse umwana wa akiri mu rugo cyangwa ukagira ijambo watura kunda utwite uvuga ngo hari ukuntu twita utabyiteguye ukagira nk'ijambo watura ukina Ntabwo mu munsi y'umwuka ndakubwiza ukuri wowe nkurikiye ntago munsi y'umwuka bakina twebwe niba turiho turakina n'amagambo tuvuga munsi y'umwuka ntago bariho barakina iryo zina bararifata bakaryomeka ku gahanga ke bakarimushushanyaho ikaba icyapa aho agiye hose akazajya agenda yitwa ikigo akagenda yitwa udashoboye akagenda yitwa igicumba akagenda yitwa ikimu sinzi amazina wagiye ubita ariko umenye ngo ayo mazina niyo aba rero uyu munsi

imiriwe n'amagambo mwabizi hareruruya reka dukomeze twihuta twabonye ko uyu mugore yahise abwira umwamategeka izina ni ryo muntu kirira ni ikigoryi ntiwite ku byo cyavuze ni ukuvuga ngo n'umugore yegera bihamya nk'aho yagiye kumufasha nk'aho yagiye kumutabara umwami abantu ukuri tubabarire ntabwo bizongera ntabwo byari ngombwa ko yongera kuko umugabo ari ikigo ntabwo byari ngombwa ko bishimangira ni ukuvuga ngo nawe nuko yari abizi umugabo niyo ashaka kubivamo ntabwo byari gukunda ku mudugudu bamwita ikigo ku karere bakamwita ikigoryi rye yagera no mu rugo aho bagomba kumwakira neza na ugasanga ni ikigo rye ni ukuvuga ngo uyu mugabo yarinze apfa ari ikigo yabuze uwo uw'umutabara rero uyu munsi ndakwinginze ntutume umugabo wawe apfa afite iryo zina wamwise ntutume umugore wawe azishwa n'izina wamwise ndakwinginze ngo uyu munsi ubifate o seriyo uyu munsi ugira ikintu gishasha ubikora hareruruya reka turebe abantu babiri bamenye akamaro ko kwatura bamenye akamaro ko kuvuga bamenye akamaro k'ibintu babise hari amazina twitwa hari amazina twakomoye mu miryango yacu hari amazina natwe tugenda natutabishakaga hari amazina y'inkomoko zacu ukumva ngo ngo bariya ngo ni abanyamujinya ukumva ngo bariya hari abasambanyi umva uriya muryango aho aya imiryango y'abanyarwanda ko tugenda twitwa murayazikundushya hari aho usanga bakwise ngo ngo iwanyu ngo ubwoko bwacu ngo ni abanyamujinya mu bwoko bwacu ngo turakara vuba mu bwoko bwacu ngo ntabwo twumva cyangwa mu bwoko runaka ngo butere umwaka ni ukuvuga ngo icyo kintu wowe nubwo wenda utakurikiranye ibyo bintu bya mwoko aho ukomoka ni wavutse hari ibintu bigukurikirana bikakomaho wabishaka utabishaka uyu munsi hari izina rero kugendaho hari izina riri hejuru yawe rituma udashaka hari izina riri hejuru yawe rituma ukomeza kugira riko tuma ukomeza kugira ukihana ejo ukihana uk avugutiimanankue umwana mubwiriy' ikinabikweri ukihana ugasaba imbabazi ejo ugasanga noneho icyo uvuze giteye ubwoba kumbe ni ikirere ni izina riri mu kirere rikomeza rigenda hejuru yawe ariko ndakubwira uyu munsi ufite amahirwe wowe wakurikiye uyu munsi uri mu bantu uwiteka ari buhindurire izina ry'urugo rwe izina rya ryakugendagendaga hejuru uyu munsi rirahinduka izina bakwise ubizi utabizi uyu munsi rirahinduka izina ry'inkomoko rikugendaho rikubuza kwinjira muri desitini yawe rikubuza kwinjira muri kanani yawe rikubuza kubaka urugo rwawe iwanyu ugasanga ntibubaka ugasanga iwanyu baratandukana ibyo biragukurikiye biraguherekera

reka dusome mu itangiriro haliluja dusome mu itangiriro mirongo itatu na kabiri kuva ku murongo wa makumyabiri na karindwi haliluja yesu umugisha cyane uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse aramusubiza ati kura utampaye umugisha aramubaza ati witwa nde aramusubiza ati ndi yakobo aramubwira ati ntukitwa yakobo ukundi ahubwo uzitwa israheli kuko wakiranije imana n'abantu ukanesha hareruruya wowe reka turebe hano yakobo yari arambiwe uje gusoma intuza yose kugira ngo wumve neza impamvu yakubye yararambiwe yakubye yarabahayeho nabi cyane kuva kivuka yaraganije umugisha wese w'umukuru we rero icyo kintu yakoze kiramukurikira kimukurikira mu rushako rwe kimukurikira mu bana be ahorana ahora agira ibihombo agira ibihombo ako akorera urugo inshuro z'ingahe bituma nawe agendanyagwa mu buzima bwe ariko hari ahantu yumva ararambiwe Hageze ahantu yumva ubu buzima arimo arabuhaze sinzi nawe ikintu wahaze mu rugo rwawe buri munsi sinzi ibintu biriho biraca mu rugo rwa wumva byakurambiye sinzi ibintu urimo kureba mu kazi kawe wumva byakurambiye sinzi ibintu ubona muri kacyi utuyemo ukumva birakurambiye sinzi ibintu ureba mu itorero ukumva urarambuye no kubona itorero rimeze gutya sinzi ibintu ubona bikurambiye mu gihugu ubona bitagenda wumva ushaka ko imana ihindura wumva ishaka ko imana igira icyo ikoraho rimwe marike ngo aza kunyuraho maze yakoba aramufata Yakongo ngo yarwanye na malike ijuru ryose tekereza kurwana na malike kandi malike yavuze ngo yarabonesheje yabwo bayageze aho anesha malike mbere avuga ati mva mbabarira dore bungereyeho ukimfashe yakubahwa ati ntabwo murekura ikibazo cyacu ikibi cyacu turahita tubivamo aho yose yaragiye gutabara ukarwana ukarwana ugasenga ukiriza bya bintu ariko baratubesha nta nicyo bimaze ukagera aho ukabivamo kandi warugeze ku gusubizwa kwawe ndakuri ingenzi ngo wongere wishakemo imbaraga wongere uhaguruke wongere urwane wongere ujye ku rugamba ufate marike uvuga uti ''umva abana ibi birahagije'' igihe nababariye muri uru rugo birahagije igihe uyu mugore ananiriwe kirahagije igihe uyu mugabo ansejeje kirahagije ndashaka impinduka ntago byemewe kubivamo ni uguhindukira mu rugo marike aramubaza ati witwa nde ariko ubundi witwa nde wowe ariko ubundi wowe nkubaze urwo guhahwe guhitwa ngo iki nkurwo guhahwe guhitwa ngo iki hari amazina bagiye batwitarega twabishaka tutabishaka hari igihe batureba bakavuga ati eee kwa kanka bakaba bakwisa izina yacanahariya iryo zina rikaba riri kuri porotaye yawe wowe utabizi kumbe hari izina muri karitsiye bakwisi aramusubiza ati ndi yakobo kumbe yakobo byari umuriganya iryo zina ryari ryaramukurikiranye mu buzima bwe bwose ariko yakubu yarabihahaze yarabihahaze agwara nabyo mpaka birangiye nuko mureke aramubwira ngo ntukitwa yakobo ukundi ahubwo uzitwa isiraheli nubwo uvuga ngo yakuba amateka yahise ahinduka amateka y'umuntu ahinduka ahinduriwe n'izina n'uvuga ngo hari ibishamikira ku mazina yacu hari ibitugendaho kubera izina twiswe rero urebe neza izina ryitwa urugo rwawe urebe neza izina risa umugabo kuko atari ryo rero riramukurikirana uyu munsi we na kirisito muhindura izina ry'urugo rwawe uyu munsi we na kirisito mugira izina rishya mwita umugabo wita umugore wawe witwa n'abana kuko nabo hari amazina menshi wabize haliluye reka nanone turebe twihuse reka dusome ingoma ingoma za mbere ingoma za mbere kane ku murongo wa cyenda adusabye mu izina rya Yesu haravuga ngo ya besi yarushaga se icyubahiro kandi nyina yamwise ya besi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda ya besi atakambira imana ya esi aheri ati icyapa ukamumurisha rwose ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe ukabana nanjye ukandinda ibyago ntibimbabaze ni uko imana imuha ibyo yasabye amen hareruruya uyu munsi uwiteka araguha ibyo uri bumusabe ni ukuvuga ngo imana ya izi ibintu uriho uracamo ariko itegereje ijambo ryawe itegereje ikintu uri bumusabe itegereje ese arahera he imana irabizi yarizi ko ya besi yiswe gahinda ya besi ibisobanura gahinda kuko mama we ngo yamubye ayari mu gahinda yahise amwitirira iryo zina rye noneho aravuga ngo ha amana we yesu yesu adufashe amazina ba mama batwise si bari barimo ntabwo tuyizi amazina bajya kuyatwita sinzi aho bahereye ariko ubuntu bw'Imana buhari uyu munsi ubuntu ubwimana buriho buragendagenda ku ngo ubuntu ubwimana buriho buragendagenda ku miryango buraduhindurira amazina uyu munsi yabesi yarushaga nkumva yabesi yarushaga bene se icyubahiro nubwo bari baramwise iryo zina ariko byarangaga uko imana ye kimufiteho akarusha bene benese icyubahiro kandi nyina yamwise yabesi kuko yavutse yavuze ati namubyaranye agahinda noneho ya besi rimwe arabihabwa areba ubuzima abayeho areba noneho aza kumenya amakuru y'izina rye avuga ati ibi ntago byaguma gutyoreka njye gushaka uwiteka kuko niwe afite urufunguzo rw'izina ryanjye noneho ya besi ngo atakambira imana ya isaheli ese uyu munsi watakambira imana ikagukiriza urugo rwawe ko hari izina riri ku rugo rwawe rigukurikirana ko hari izina bakwise ririho riragushamikiraho ririho riratuma utinjiraho ugomba kwinjira uyu munsi watakambira imana ikaguhindurira izina hareruruya reka dukomeze ngo ukandi aravuga ngo icyapa ukampumugisha rwose cyampu uyu munsi witeka umugisha urugo rwawe rwose ukagura imbago yanjye uyu munsi witeka yagura imbago z'urugo rwawe hareruya ukuboko kwawe kukabana nanjye guhera uyu munsi ukuboko k'uwiteka kubane nawe mu bana bawe ku mugabo wawe ku mugore wawe mu kazi kawe mu rugo rwawe uyu munsi bihinduke ukuboko kwimana kubane nawe hareruya ukandinda ibyago ntibimbabaze guhera uyu munsi w'iteka kurinde ibyago bye kukubabaza nuko imana imuha ibyo yasabye cyose hareruruya ese witeguye gusaba iki uwiteka arakwemere ngo uyu munsi araguha ibyo usaba byose gira ikintu usaba gira ikintu ubwire imana gira ikintu ubwire imana iguhindurira mu rugo rwawe gira ikintu ubwire ihindure ku mugabo wawe gira ikintu wibwire ihindure ku bana bawe gira ikintu wibwire ihindure ku itorero ryawe gira ikintu wisaba yahindura ku gihugu gira ikintu wisaba yahindura kuri iyi si imaze kwandura gutya gira ikintu ijambo rimwe imana itegereje ijambo ryawe usaba kugira ngo ihiteho ishiraho kashe kugira ngo ibe ngo yamuhaye

aho wavutse iri kintu usaba aho washatse uyu munsi ubiteka arakigukorera hareru uyu munsi ndabifuriza gusaba neza kuko ubiteka yiteguye kuduha ibyo twasabye byose ubiteka rero abahamugisha ubiteka abagirire neza mwakoze kubana natwe ubiteka abahamugisha tuzongera kubonana kuva mbere y'ugitaha cawe cawe